Ndi muhigo uhiga imihigo akayigura, mwene Kakarisa kadasinda n'igaserere ka Rusino, wasaga na sekuru Rudasingwa, mwene Nkubito y'Imanzi yabanzaga ku rugamba kandi agatahana itsinzi. Cyo ntahore yehe mama, mureke mbabwira agakuru mama, Nyiranyenyeri wo kwa Nyinyamama mu rusisiro bagasasira harateye mama n'uw'i Gasabo yehe mama, n'uw'i Gasabo yandamije amata, amatage yishe inzovu yehe mama, n'uw'i Gasabo. Natwe iz'iwacu zirakamwa Kibugabuga na Ngeruka, nahagera muzamuha amata mumucanira note yehe mama n'uw'i Gasabo afite basaza be burya n'ifura nzima yehe mama n'uw'i Gasabo. Naho papa we burya we ni Rudasumbwa yehe mama n'uw'i Gasabo yehe mama n'uw'i Gasabo. Hagiye kungabira yajugutiye inkoni igwa muri magana ye mama n'uw'i Gasabo. None nanjye ubu nitwa umutunzi ye mama n'ab'i Gasabo. Ndasimbutse mbwira papa Karangwa urangwa n'amahoro, ngasimbukane gaju mu rusisiro kwa Gasasira, mbarize niba Nyiranyenyeri wo kwa Nyanyera ku kamwamikazi w'umutima wanjye. Gasasira nawe ati: "Nanjye burya ndi Gasasira wa Gasana wasabanaga na Karangwa, Karangwa arangwaga n'amahoro, mwene Muhigo yigaga imihigo akayigura, ntabwo agenda agwa mugeni umutware gusa, ntakabura amata, amatara yaka, ntakabura amata ku ruhimba himbaza wa Gasabo Simbi risumba asize agasiga asobanura ibyo abakuru basize bamubwiye ngo asobanure." Dore musaza wo kwa Sobana ati: "Nanjye burya nanjye ndi Kamanzi wa Manzi wabanzaga ku rugamba rwo mu Baganza baganzaga amahoro agatahirwa Gasabo." Cyahore yehe mama n'uw'i Gasabo yehe mama n'ab'i Gasabo, n'ab'i Gasabo sha.